Wapi, ubwo niba ari na hano ngo bagiye kurya amafaranga. Herejeho numva nta mahoro mfite, ahubwo ndebera umwana uko yanaramutse. Siko nsigaranye ikijumba kimwe nakuye mu mufuka wo kwa Rutambi nawe nikoreye. Wicaye utekereza wagira ngo Pe, nta mahoro waraye urira. mfite, nta mahoro mfite, nta mahoro mfite. Yewe we, yewe. Abantu ingwate. Ingwate yigize moto. Mutegera se, ushaka kumutegera y'urupfu ko mbona Oya. we ngo ntago ari Niyo wambwira kurira ukampa amafaranga, niyo wambwira kugendesha amaboko ukampa amafaranga, nagakora. Ushaka. Urabona iyandinze umuhini ubu, urabona kuba ncumbagira kuko bisobanura ko napfuye. Ntabwo ndi gukopa rwose, ihangane, naguhakanye. Iminota ingana gutya aha ngaha. Aya chérie, wumve ngo nari ngukumbuye ahubwo cyane. Yihorere. Nawe urabyumva. Kurira ntago ari akazi. We tuzi ushaka akazi, ukeneye amafaranga, sibyo? Mama wari mu bitaro. Umva, wapfukama wagira ute, sinshobora kugukopa rwose, naguhakaniye, nta kindi ndenzaho. Nari nje kureba umwana wanjye witwa Diamante uba muri uru rugo. Uzi ko kunga umugore n'umugabo noneho byongeyeho muri iki gihe turimo. Do ubushyo barabuguhaye. Ntacyo bantwara. Ukabona barasubiranye, babanye mu mahoro. Uzi ko bahubatse umusigiti. Urwuri. Eee. Ruta urwuri. Karibu, injira, ntago hakinze. Yo. Ariko sema wowe. Mwana yanjye. Salamu alaikum. Salamu. Umeze ute? Meze neza. So imboga wowe. Shaka utuboga, mwana. Ntizirashiraho. Oya, n'ibimbazi by'imboga bazubwira iby'umwana wanjye. By'umwana wawe, ariko mpamvu utari wananyakira. Se nkwakira kwakira iwanyu. Ariko mana, nubwo wari unkumbuye, ndaza uhita utangira kumbaza ibya Fedawusi. Uzi ko utankunda burya mbibonye. Firidawusi ndamukunda, ngomba gushyiraho akarusho k'ibibazo afite, ngomba kumuba hafi, rero ntabwo namutererana. Nk'ibibazo se wabibwiwe n'iki? Ibibazo by'umugabo we, mwana we, biramuzengereje kandi birambabaza, binkora ahantu. Wari usanzwe ubizi he? Ndabavumbuye imana, njye ntabwo mpagarara pe. Ntabwo uhagarara. Tugende twicare umpa amakuru, nizere ko umpa amakuru meza. Ariko uko ubizi njye muramuzanira amakuru atari ivumbi. Sha mwana wa, yamfasha we, birangi bakabimwakire n'umwana. Ariko izuba ryanga rihora ari rya rindi. Aho se byagera ko ari igihe cyanjye. Ndazamutse kano gaterero konyine kahise kananiza. Erega aha ni iwanyu. Ni iwacu, ese nabihakanye? Ese kuvuga izuba, izuba bakubwiye ko rigomba gucika kuko waje. Nzisubirira kwa Firidawusi n'aba kirima nziza. Reka, mwese Firidawusi numara kujyayo bazabarongora mwese muri babiri. Oya, nzajya kubayo. Yego di, umusijya njyenyine, reka reka. Shase wa muhungu we, hano ibintu ni hatari. Ndabona nko muri ibi bihe mba ndi mu rugo mba numeze nabi nyine tu. Nk'abatipe twakoranaga nabo bari barambwiye ngo bazajya bangeraho ndebe ko hari icyo banyamba. Ahakugeze hose. Reka reka, nta n'ikintu na kimwe nigeze mbabona. Abana, abantu b'amababironi nyine neza, ubwo urumva hari abantu nyine baba babarimo se. Urabona abaswitana batari banyishe, reba umuhini bankubise ndagaswa, ntubona? Ariko bari ariko asesha ni inyundo bagukubise ni iki? Ni umuhini, kuko nari ndi kugenda ngiye kumva numva umuntu aciye inyuma yanjye, ahita nkubita ikintu cya hamana. Sha wari upfuye wana. Wahora n'iki? Na n'ubu ntabwo urabamenya se? Wapi se, wabamenya gute mane, barankubise ngahita njya muri Sha koma. Abakaritasi bari bakwishe. Bari ba Abuze gatoya. Bari banyivuganye. Nese sha use kiri kamwereke wiyo none ka twebwe tuzakora operasiyo tubahiga nyuma mwereke. Ikibazo ni ukubabona rero. Nk'ubu nta n'umuntu n'umwe nigeze mbona. Umuntu agiye kumva numva umwandiye umunigo, undi ahita nkubita umuhini wa. Atu warewe n'imbwa nyine, ubwo ihangane, ese nakubwira ngo ikishume yanjye. Hatari bro, ni hatari, ibintu biba byahinze. Ihangane, nta kundi nyine, usaga ko murakabona se. Gakoma se nakabona gute, sinari kubasha kujya mu kazi. Aya. Birangira bagukubise tu. Bari banyishe, bari banyishe. Ariko buriya ihano kuba nyine nta kintu cyo kuba uri kurya, ubona urabona n'iminsi bimeze nabi. Bimeze Amanyika y'ubu ngubu natwe tuba twaranakubiswe ubundi shamani byari no kugufasha byibuze niyo tuza kuba turi nko muri guma mu rugo, bakajya bakwera n'igisheshanyo ukajya winywera, ariko nk'abakaritasi. Se ngo bagukubise ajya ngo ni umuhini. Njye ni kubita kinubi noneho. Komana jya wihangana nyine nta kundi. Shasi yaba ari muri mwaguma mu rugo, kuguma mu rugo. Wari kuba uryoshye. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Shingwa Ashimwe cyangwa byihorere. gutya ko atahabaye ngo amutabare icyo gihe yagombaga gushimwa. Ariko Shawe ndabona ari nawe wamugambana. Oya, hora hora hora, uyu nguyu ni umwe mu bana aho nari naryamye. Uyu ni Noneho uyu nguyu nashimwe. Nashimwe. Reka nze muzane agatebe abe yicaye nawe nk'abandi. Wa musore wasetse aba ni njye ushima. None se ko ari we wakoze None wumva se ninjye babonye. namutabarije ubuzima. Ubu koko nzasenye urugo rw'umwana wanjye hejuru y'ubuzima arimo? Uzarusenye se ujye kurubamo? Ntago narubamo, ariko akahava agataha. Akagaruka aha? Oya ma, azagaruka, azagaruke rwose. Njye ndabikubwiye, si njye wahigereye, nta mahoro afite habe na gato. N'ubu ndaje agira agahinda yumvaga twahorana. Oya reka nkubwire, nyakagore ruta nyagakobwa, niyicara aho ngaho bizashira. Oya. Oya bizashira. Bizashira ryari? Ibitarashize mu myaka 100 bizashira muri 200. Azaba none yarapfuye umutima. None se ubwo ukumva ari icyo umuhitiyemo? Azaba aje hano atuze. Kubera iki? Wapi. Ubu nureba urukundo mufitanye, aramutse aje yaba umwanda imbere yawe, nta n'agaciro wamuha. Kubera iki se? Kubera ko agarutse iwabo. Oya ma, umuvandimwe arakomera. Arakomera ariko se rwa sera zanyu nazikira? Ziki se? Oya reka nkubwire, wimushuka. Ubu byakunanira kutwihanganira? Ntabwo byananira, ariko ahubwo mwasaza ari njye. None se ubwo uri kumva yaba agiye kuba umwanda gute? Mukuru wanjye yazana akaba umwanda, ahubwo naba ngize Imana yazajya amfasha imirimo y'aha ngaha, dore ko yenda no kunyica. Ubwo rero Kisimu, ibyo umbwira byose ndabyumva, igise ninjye wakigiyeho. Kuza akagufasha simbyanze, ariko rero nanone yahatakarira, ubwenge bwasubira inyuma. Hariya ashobora gutuma n'umwana we nawe azubaka ku mpanuro za nyina, nk'uko nanjye nzimuha. Mbese ntabyara ntiyabaye umubyeyi, ntazashyingira se akagera nawe aho ngeze, aho ngeze nawe azahagera. Kandi ikindi yari yambujije no kubikubwira, yari yambujije, yari yambwiye ngo nzaze nkubwire ko ameze neza, ngo ntago aba ashaka ko wicara ushikagurika umutekerezaho cyane, ubwo kandi uzamvamo. None se ubwo urumva ibyo ari byo byose nitubonana ntibizambuza kunyereka yuko nzi ko afite ibibazo? Ntabwo azabikwereka. Azabinyereka, azabinyereka. Nese ubundi reka nkubwire, reka ibyo ngibyo tubyihorere, kuko n'ubundi ari hafi kuza, yarambwiye ngo azazane muri ino minsi mu biganireho. Ahubwo umva nkubwire, nta biryo bihari se? Nta biryo bihari. Ibi ngibi nibyo twari tugiye guteka. Ibi ngibi nibyo nari ngiye guteka. Mwazana basi ngiye guteka kuko ngenda nishonje. Ubwo ari wowe ugiye kwicara utekereza Firdausi. Ariko mana yanjye, ndatekereza ku mwana wanjye nkumva agahinda karanyishe, agiye kuzarwara umutima akiri muto pe. Ariko se mana, wampereye umwana amahitamo ko ntamubwira ngo ahaguruke? Uzamuhe igisubizo n'ushoboye byose. Nako batarapfuye ndi kurira. Nyine ndi kuvuga ati nk'uriya mutipe wamukubise, ubundi kubona nawe atarapfuye ntabwo buri bubizi, ariko ngewe nza kumufata. Fata agatebe wiyicarire. Kumva ari hatari, urakoze. Ntakunda ariko nyine buriya katujya twihangana. So hagati aho se muvandi byari bimeze gute? Gusa ko nyine ndabona urimo koroherwa. Hatari narorohewe, urabona n'inkovu ziri kugenda zikira, kugenda nsubira nisubira nyine, urakubona kugenda nongera mera neza. Ndi kubona Imana nyine irimo kugenda ibikora pe. Imana irabikora pe, izajya igenda ibikora cyane. None se yego, uyu muvandimwe ko nta bimuzi wahe? Umuvandimwe ni inshuti yanjye, niwe navaga mu kazi naronse kwa kino sinayiba yikaraga, nkamubwira ati nimba nta kintu wabonye nyine ngwino turebe uko twigenza nyine, nawe yaraje kunsura nyine, ubwo nawe niko gusanga ameze gutya. Sha nyine mwihangane pe. Ariko wenda ndi gushima Imana bitewe n'uburyo wari umeze n'igihe nza kukureba nabonaga nta gatege, ariko ubu ndi kubona hari ikiri kugenda kiza. Kiri kugenda kiza. Sha mwana, reka mbe mbasezeye, ariko buriya ewana uriya mutwe waguhemukiye kuriya, uri ubutaha tuzakwica. Nako tuzamwica. None se uhise ugenda? Kandebe no mutipe hano hirya gatoya. Namwe nimwe muganira kandi Imana ikomeze ikurinde amahoro muvande. Gerayo, gerayo nanjye. Sawa sawa. Sawa. Uriya nyine uyu nguyu akunda gutebya buno, akunda gutebya bya hatari. Iyo turi kumwe nanjye njyewe ngaho kugira ngo hashimwe ng'Imana nyine birancanga, ndatekereza ati si uyu muntu. Gusa nyine ntabwo nigeze mbitindaho cyane. Yego. Akundi nyine ubu nanjye nuko nyine nuko meze. Ya, none se muri ino minsi uri kubona birimo kugenda? Ya, biri kugenda biza kuko mu minsi mike Imana tuzayishima, tuzayishima rwose. Siko yabyemeye bakankubita umuhini, nzayishima ni ukuri. Ya, nyine ijya yemera ko byose biba, kandi njya numva ngo ibigira ngo turemere ubuhamya, buriya udaciye mu bikomeye nyuma Imana nyine ikagutabara. Ntekereza ko ntago wenda urugero sureba ko abagukubise ya ukagera nyine kuri ruriya rwego bigeraho nyine ubura n'ubuzima, buriya hari igihe cyazagera ukajya mu nzu y'Imana ugashima ukavuga ati njyewe abagizi ba nabi barankubise ngeraho gupfa, ariko Imana irantabara. Ubundi Imana ibigira ngo tubwire imirimo yabo, imirimo ikorera abantu. Niyo mpamvu nyine yemera ko ibibi byose bitugeraho kugira ngo ituremere nyine ubuhamya. None se akabwiye Imana nayo yaba ari ingome? None se Imana ibigira ngo ibura kundemera ubuhamya bw'uko navuye mu gikarani naguze imodoka, none ibura kundemera ubuhamya bw'uko bankubise umuhini koko? Akimana nayo nta mbabazi igira. Ubuse yaba yaranjijije iki ngira kundemera ubuhamya ko ibi nibikira? Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo nta mbabazi igira, nanumvisha uvuga ngo ni ingome. No, Imana ntabwo ari ingome. Iyaba ari ingome urabona ko uriya kuntu nyine wari umeze byari wari kuhasiga n'umwinuza n'ubuzima, ariko nyine Imana yo irakurinda. Nk'uko ubu se wavuga ati Imana nishimwe ihabwe icyubahiro. Imana ntabwo ari ingome rwose pe, iryo jambo ahubwo ntuzongere no kurikoresha. Njye nkajya mu rusengero nkavuga ngo ndashima Imana bankubise umuhini, se hagira icyombo? Sinagira icyombo. Si inkovu iri aha ngaha. None se kuba inkovu ihari bivuze yuko wataye ubuzima? Erega ikiba kibabaje cyane ni ubuzima. Inzara iranyishe muri ino minsi, none ngo nzajye ngo kuvuga ngo Imana ngo yara ngo hashimwe ngo Imana ngo yatumye bankubita umuhini ngo nkaba muzima. Mbese basi yaba ubu se simba mfite n'ibyo kurya yaba nyiri muzima, ubu ngubu nakabaye ndi gukora nkajya kwishakira ibyo kurya, none nyine ngo yaremeye bankubita umuhini, none nanjye ndabyuka. Ubuzima bumera gato, ibintu nari mfite, imitungo nari mfite bikomana, biragaragara ibi bintu bari bihumuriye. Abakuze iminsi ni meza, iminsi myinshi. Nayo baranyanze. Urabona ko wasuhuka umuvandimwe wawe. Yesu, bimeze ute se? Ndaho. Twicara karibu. Umeze ute se? Turaho. Hano bara. Umeze ute se? Ndaho. Yaraguye. Ibintu byarangomereye. Oya, ni umutingito. Agiye kubona nanjye mbibona gutya. Ikigoyi kiracyakurimo. Yego cyamvamo. Yego mana. Bakoresheje uko nshoboye byaranze. Bashira cyakoze. Yego uri umusibuti Nyamirambo ngeze mana yanjye. Ndacyo. Nanjye wahora n'iki? Ese ntabwo uzi ko umugabo wanjye twatandukanye? Aho rero ngo ngwiki? Yego. Wanjye yaragiye kera. Kuva ryari? Yarangirukanye, naragiye kubera inshoreke. Hasigaye ari indaya. Njya mu bagore. Gusa ntumiwe ko nawe nkiba mu rugo. Bagaheze? Nikodeshereje aho ngaho i Nyamirambo nyine. Ariko ufite akantu ukoraga? Cyahise ndicara. Nijoro iki inzu? Shakisha ariko nsigaye nsuka. Buje akampa 1000 cyo gusuka 2000 na dread nazimenye kuzisuka. Ni gutyo ejo bundi nagiye mu rugo ngiye kuba ndatandukana n'umugabo wanjye, sindabona ku mwana wanjye, sinzi umwana agasigaye angana uti, sinzi ntabwo sinzi rwose pe, mba numva bicaje umutima uhora undya, sinzi ko umwana wanjye nantekereza, ahubwo ndashaka ngo uzamperekeze nzajye kureba umwana. Koze ndahoraga koko ngo ngewe. Uzamperekeze, ese hari ikibazo kirimo? Ndi Kigali? Yego. Uzabona muri iki cyaro na ryari? Ndarengana byo. Nzagenda uzamperekeze. Tuba turi kumwe Iryo se? tike narikura he? Nzakwishyurira. Ndabwira ndakino tuzagenda. Alo? Man, bimeze bite? Akazi naguhaye na n'ubu ntabwo urakarangiza. Ngende bose amereye nabi, amunesha umutwe ambwira ngo akazi yamaye bimeze bite man? Uza ubuzima mba narabayemo kugira ngo uneshe umutwe bigeze aha ngaha. Ngewe umva reka nkubwire, ndashaka unkorere akazi tuvugane iminota ingahe numva ko wabisoje man. Oya mfite amakuru kuri amutipa akiri muzima, mbabarira rwose ari amafaranga sinshaka kuyasubiza, nawe mbwire niba kakunaniye nshaka undi, ariko ngewe ndashaka akazi nsange kakozwe. Wimbwira amagambo menshi, ndashaka akazi, ahubwo mbwira ngo umuntu uramurangije bimeze bite? Ntabwo ndi kubyumva neza ukuntu umbwira ngo umuntu icyumweru 2 3 ukwezi kugashira umbwira ayo magambo, ntabwo mbyumva neza. Umva nongeye guhamagara numva ko ibintu wabirangije. Rukumvikana? Uvuze ngo mani ntabwo mba nshaka amagambo menshi, ahubwo mbwira ngo ibintu wabirangije. Umva mbari iminota ingahe ubwo numvisha ngo wabirangije. Ese umara nyaguhambirwa. Salama boss. Meze bite se? Kusha. Ziko ndakubona. Meze bite se? We ntakwanduza mani. None ukuntu usashaka niki niki. Ariko n'uburoro niki niki. Ngubu none amafaranga yacukuye. Mani byukabanya amagambo menshi mani. Ibibazo byinshi utambona gutya. Ibibazo se bigendana n'izi style, dore ibirombe n'iki n'icyamu karitasiyo, dore ntuheruka no kwiseta nyaguhambirwa we. Kwiseta nkora iki se? Ubundi sawa bagukora iki? Mani uragira ngo nongere nze kwirwa nikorera amakara ibintu byose ibijumba imyumbati mani nongere njya gusubira muri babuze. Nese ubundi kutonge kuvuga ngo wongere ubundi wabivuyemo rya. Reka wabivuyemo gute sawa? Ntabwo nasubira muri biriya bintu Imana yanabinkuye. Ndayishimira kubwa icyubahiro. Uri kumva ahubwo mubaza amakuru. Mbaza amakuru y'amakuru uri kumbaza, ahubwo wowe amakaritasi turapanze ngo tujye kureba bipanze. Uragiye urigendeye dore dore kwiseta barakubuze, ahubwo dore ugarutse wambaye amasempa n'iki n'iki n'ufunze ibirombe n'iki. Sundi wayakuye ahubwo usigaye ukora iki? Mani byihorere mwana, umva reka nkubwire mani, njye nabonye akazi kumva. Akazi bro, akazi kumva atari bwa bundi bwose ubona hariya hirya bwo nka buriya twakoraga man. Mbona amafaranga ubu ngubu ewana, nawe reba style mba mpagaze, kumva. Si uyu muhungu nabwiye ko mukeneye koko ngo baraza, cyangwa yamenye icyo nshaka kumubwira, kaba kambayeho. Si ubu natungutse ko banteye inda, ariko nkirangiza kwiga nkibonye akazi, nari nkwiye gufasha umuryango wanjye. Yaba yaraje gusa usa nongeye muhamagarira, ariko se namuhamagara cyane aragira ngo hari ibindi nkeneye mukeneyeho, kambe mwihoreye atarabivumbura. Icara nkubwire nyine, nashaka kukubwira, nashaka ko tuganira turi twenyine, hano harimo abashyitsi. Oya, nawe reba. Ndabibona nyine tu. Iki ni ikikwereka amafaranga. Nkurabure wowe, ibintu uri kwigira ntabwo ari sawa. Ngaho genda wikirire, wenda wibutsa abandi. Gabanya amagambo shadurure, nawe genda nyine ukora ibikarani byawe ku gasi. Ariko wowe turakwiga. Shatoza mwana. Chéri, impamvu ngukuye hariya hantu nagira ngo nkubwire, uzi ko nshobora kuba ntwite? We, ariko se ubu ngubu kweri, ariko ubu bintu ariko umuginga aradukiranye neza neza. Ariko umuntu akira gute mu munota umwe? Umunota umwe umuntu agahita akira ngo drip, ibirombe, amasaha sinakubwira. Ariko ubu ngubu bipange baramuvuna, tugiye kumusura, dupanze kujya kumusura tumushyiriye ibiceri n'uturayi n'iki. Umuginga ndamubuze ku iseta, umuginga ahise agafata. Umuginga ejo bundi mpure n'igikaritasi nazi kimeze nk'ikibandi, kimbaza ngo bipange, ngo ntago arapfa, ngo ntago arapfa. Baburetse ibintu ndabyigaho ngere kwa boss. Ubu se naba ntenda aka kanya? Birashoboka. Chéri, rimwe ryonyine nkahita ntera inda? Yego. Bibaho biteze? Ese hari undi nabonanye nawe uretse wowe? Ehe.